Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Masamba ni intore cyane. Tontomas. Yes. Turashaka hano turi abajene. Ikibazo nshaka kukubaza ni ikihe kintu, Fande nawe yabivuze, ni ikihe kintu ubuhanzi bwamaze mu rugamba rwo kubohora igihugu? Okay, icyo ni ikibazo cyiza cyane, ariko ndumva nagira ngo mwongere mu mpera amashyi afande yabivuze neza cyane. Ariko nzanira iryo koti ryanjye nagendanye naryo hano. Mfite ikoti nabanye naryo mu ishyamba, nagumanye nka souvenir. Navuze nti uyu munsi ndarizana, ndabizi ibya Merci araza kumbaza, ngenda fatana nti Iri ndaritwara kuko iri nari naritiye. Murarireba, riratobotse, ryaragenze ahantu henshi cyane. Iri ngiri ntabwo risa n'iri nguyu nguyu yambaye rishyashya. Ariko iri ni original. Iyi foto ndayishaka. Murabona umusivire n'umusirikare ahantu batandukanye. Ndashiramo n'utuntu nambaraga uyu munsi. Aimable, uzi ko nibagiwe ka gatenge twambaraga, eh? Niba umukozi wanjye yagashize. Ntuntware ingofero. Iyi nayijyanye ubu. Amashyi cyane kuri. Nimvuga rero iby'ubukotanyi byo ubu ngubu ndaba mpagaze neza. Ubu ngubu rwose Ngaho mbaza uruzuye. Rero ajya wumbarije iki? Nari nkubajije ubuhanzi, mbese itafari ubuhanzi bwashyize ku rugamba rwo kubohora igihugu. Aha, ubuhanzi bwagize akazi gakomeye cyane. Iyo ndaza gusubira inyuma ho gatoya, muri 89 nari nkiri muto muto cyane, nibwo nahagurutse i Bujumbura njya i Bugande. Afande yababwiye y'amateka yose ya FPR. Nkigerayo, umuntu wa mbere twabonanye yari afande Fred Rwigema. Cya mbere yari umusirikare mukuru cyane i Bugande, mukuru, ariko ngira ngo nka nyuma ya Museveni niwe wabonaga ari general ukomeye ufite icyubahiro cyose kibaho. Asanga ahantu aranganiriza, aganiriza ndakana gato, hari fundraising, hari spectacle, barabimbwira. Ariko ikintu cya mbere yambwiye, yambajije ngo uri mu muryango wa FPR? Ndamubwiye navuye i Burundi ndi mu muryango, inama zose z'i Burundi narazikoraga. Hanyuma se wararahiye? Arambwira ngo, ndamubwira ngo sinigeze ndahira, sinazi no kurahira ibyo ari byo. Anyigisha RPF and then ndarahira kuva muri 89. Ubwo simvuga n'amateka menshi, sinongeye gusubira i Bujumbura kandi nari naragiye muri show nk'abandi bose. Ikintu rero yanganirije nicyo nshaka kumenya. Yari umuntu ufite kureba kure cyane. Yarambwiye ngo uri umuhanga, uri umuhanzi, ndakuzi, nzi na so, ariko ndashaka ko ujya ku isi yose ukamobilizinga abanyarwanda bose b'abajene, ukamobiliza abanyarwanda benshi ku bijyanye n'ibintu bitatu. Ampa mission y'ibintu bitatu. Icya mbere ari fundraising kugira ngo Urugamba rugira amafaranga yo gushobora kubaho, kugira ngo babeho, imvungure, ibiki, biriya byose. Cya kabiri yari recruitment, gushaka abajene bajya mu gisirikare. Aha. Icya gatatu rero kwari kwegeranya Abanyarwanda, abana b'Abanyarwanda bari hanze, Bugande, Tanzania na hose. Ubwo iyo bavuga ko bari barabaye Abatanzaniya, bari babaye Abagande, bavuga Ikigande, ni gute umuntu yabagarura akababwira icyo Kinyarwanda? Yari mission rero ikomeye cyane. Turabiganira, ninjira mu muryango. Hanyuma icyo gihe harimo hategurwa igitaramo. Nagiye muri 89 muri Novembre, muri 90 insangayo hariho igitaramo cyategurwaga, ngira ngo mu kwa gatandatu. Habagaho umunsi mukuru w'impunzi mu kwa gatandatu, ngomba kuzakibamo nka main artist, tête d'affiche. Ariko arambwira ati: "Iki gitaramo ugiye kujyamo nicyo cya nyuma tugiye gukorera mu mahanga. Ikindi tuzahurira i Kigali mu gitaramo gikomeye cyane. Ubu ngubu turitegura gutaha." Icyo gihe byari byanteye ubwoba, nari muto cyane, sinumvaga icyo ambwira. Nta nubwo namubajije ariko muzamugenza gute afande? Kuko kumubona n'amapete menshi n'ibintu byose, numvaga harimo n'ubwoba bwinshi cyane. Icyo cyarabaye, haza n'ibindi, haza n'ibindi, turabikora. Ariko mission yari yampaye, yambwiye ati: "Ugiye kuzenguruka isi yose ukora bya bindi bitatu." Ubuhanzi rero, mu byo yavugaga, ubuhanzi bwagize akamaro kanini cyane, kuko abo bari baratinye kuba Abanyarwanda, abo batashakaga kuba Abanyarwanda, bagezeho turabigisha, ntabwo yabaga ari jyenyine, baba Abanyarwanda, bumva u Rwanda bararukunze cyane, baratinyuka. Nimujya mwumva amazina yitwa ngo za Tumusime, Asimwe, Bayine, ariya ni amazina bafashe kugira ngo bataba Abanyarwanda. Abo bose bahise bahindura amazina, bahita bagira ayandi. Icyo cyari kimwe. Fata ubuhanzi rero bwanjye, nari mbufite koko, mfite buhagije. Ndatangira noneho ndabiyi, ndaririmba, abantu baduha amafaranga menshi menshi cyane. Fundraising ibamo amafaranga mudashobora kubona, menshi. Abantu baratwarwa, baratwarwa, bumva u Rwanda, bumva bararukunze cyane. Ndubabwira nk'uko n'iwacu barumbwiraga, banza kubaza kubakundisha u Rwanda, mbanza no kubumvisha yuko ibyo barimo mu mahanga handa bagomba gutekereza ku Rwanda. Icyari gikomeye cyane, kujya kubigisha uvuga izi disikuru zacu ntacyo byari gutanga. Niho nabonye ko umuyoboro w'inganzo ufite imbaraga nini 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 cyane. Hari igihe nageraga nk'ahantu, ndabyibuka, abantu batwawe, nkababwira nti: "Amarira, amarira twaririye hanze tuzayahanagurwa no gutsinda urugamba." Amarira, ukanyitegereza ukabona amarira y'abantu araje, yabaye menshi cyane. Nkajya muri izo ndirimbo zose. Iyo nama yari imaze iminsi, Kandi ryavuzwe riratashye, barushotse ku manywa y'ihangu, abahungu b'Inkotanyi cyane. Gira ubuntu nawe, gira ubuntu, gira ubuntu nawe, gira ubuntu, gira ubuntu nyakugira ibintu, gira ubuntu ndakwinginze, gira ubuntu wagiriwe ubuntu, gira ubuntu nawe, gira ubuntu. Ntimushobora kumva amafaranga yavaga mu Banyarwanda, menshi menshi cyane. Hano hari umuntu twabanye muri izo ngamba zose, Aimable, utwoza kwibagirwa baza kutumubwira. Hariho rero icyo cyarimo, ariko ahantu habicaga cyane, iyo navugaga ngo mu mashyamba no mu bishanga hari inyota n'inzara ndende, imbeho nyinshi yo mu birunga, mbe bavandimwe muri hehe? Gira ubuntu nawe, gira ubuntu. Abantu bose ukumva bashize, ubwo amafaranga akaza, ubwo abasirikare, abana bacu b'abasirikare bakagenda kubera gusa iyo nganzo. N'izindi ndirimbo rero zose, ngira ngo nk'izo afande yagiye ababwira za moto uliwaka, moto wawaka, moto wawaka, moto moto uliwaka Byumba, wawaka Kibuye, wawaka hote, wawa moto uliwaka, moto wawa. Izo zose ndagenda nzicamo buhoro buhoro, mwumve ako kamaro. Uravuga moto utawaka hapa na hapa, kandi abantu ntabwo baratera, ubwo biracyari imbere. Hanyuma indi ndirimbo naririmbye ndayibuka, nayo wumvaga irimo ikurura abantu, ni iyitwa, izo mujya mumenya muzajye mumufasha, nta kibazo. Hobe hobe ho babiwacumura, hobe hobe ho, hobe hobe ho, hobe nshuti mwe, bigwara imbarage ngenda, bahungu turatabaye, Rwanda rwa Gasabo iwacu, Rwanda rwiza cyane abiwacu, imyaka maze i Burundi abiwacu, agahinda ntikica abiwacu, iyo namaze i Buganda abiwacu, agahinda ntikica abiwacu. Ndababwira ngo inganzo yagize akamaro gakomeye cyane. Inganzo niyo nafande yababwiraga. Ndabyibuka, ndabyihutisha, iyo najyaga, iyo nabaga navuye muri ako kazi, najyaga ninjiraga ahantu henshi hari forces zacu, nkasanga ikintu cyitwa morale kitamaduni, niko babyitaga. Abasirikare rero buriya bahimba indirimbo nyinshi nyinshi cyane, nyinshi. Hari izo twakuraga mu basirikare tukazishyira, tukazikora neza n'itorero ry'Indahemuka, tukazishyira muri muhabura. Muri mwese nabonye muri bato, mugomba kuba nta muhabura mwumvise. Hari uwumvise muhabura muri mwebwe? Radiyo Muhabura mwarayumvise? Muyoboke yarayumvise. Arahari? Muyoboke yarayumvise. Muyoboke ari hano. Izo zose twarazikoraga rero. Icyo gihe rero iyo abasirikare bambonaga muri izo forces, bari baranyise osi morale, ni ukuvuga ngo muri morale yose n'igihe nagombaga kubafasha ibyo byose. So iyo rero bicaye hamwe mu nzara nyinshi, imfungura ari nkeya, utuzi ntatwo n'ibiki, ikintu cyitwa morale nicyo cyafashaga abantu. So inganzo yagize akamaro kenshi cyane, yatumye inganzo nayita ko yari imbunda ikomeye cyane, irasa ikageza kure, kubera ko yashoboye gukwirakwira hose mu Rwanda, kandi message zose RPF cyangwa RP yashaka gucishamo yabicishaga mu ndirimbo. So nakubwira ko. Njye nishima cyane, nezerwa cyane, kubera ko inganzo yanjye navukanye nashoboye kuyikoresha nkiri muto, nyijyana ku rugamba, ndayikoresha, irakora, ikora byinshi kugeza hano urugamba turutsindiye, ku buryo n'ubu natwe yatugezeho. N'ubu iyo umuntu anyumva cyangwa mbona, nubwo ndirimba twa turi muzi tw'urukundo, tumwe tworoshye tugira iki, ariko amateka yanjye 80% ni amateka y'urugamba. Nkunda urugamba cyane, nkunda urugamba, narugiyemo, naruzengurutsemo, iyo ndirimba ziriya ndirimbo z'urugamba mba numva ndi mu mwuka, nk'uko abarokore bavuga ngo bajya mu mwuka, nanjye mba ndimo cyane. So indirimbo rero, inganzo yakoze ibintu bikomeye cyane, kandi niyo yashoboraga, abantu bari bararambiwe amadisikuru menshi abantu bavuga, ariko niyo yashoboraga kuvuga ibintu byinshi bigacengera mu bantu kandi bakabyumva vuba cyane. Urakoze cyane. Bikagera na kure. Amashyi cyane kuri Masamba. Ngenda ndashaka kumushimira. Masamba ni umuntu wacu cyane nk'aba Gen Z. Cyane. Turagushimiye cyane mu izina ry'aba Gen Z. Iyo tumushaka ni ako kanya, niyo yaba ari hanze araza. Niyo yaba ari hanze. Rero Masamba ntabwo ari butugendane gutyo gusa, kubera ko ni intore. Masamba, muhaguruke. Muhaguruke, muhaguruke. Muhaguruke. Abanza dushyireho morale. Dushiremo kitamaduni, si vile? Tugiye gushyiramo igitamaduni. Twagiye. DJ weka. Iya mbere Ukwakira. Uwa 90 narose inzozi nziza ko tugiye kwambuka mu gitondo cya kubona morale, twari dusesekaye nawe adukomye imbere, oye Nkotanyi Kagitumba. Yiciwe wow. N'Agatuna yigiwe, Ibirunga byafashwe. Ruhengeri twayituye, oye Nkotanyi, koma koma. Ingabo za Muvoma. Uwo zirahurura zidukubise amaso zikizwa Zikizwa n'amaguru, Habyarimana nawe Morali kanya ibihugu. Atakira abazungu ngo baduhururire, Kagitumba yinjiwe. Umutara wafashwe. N'Agatuna yinjiwe, Ibirunga byafashwe, Ruhengeri twayituye, oye Nkotanyi. Ariko hano hari Inkotanyi nyinshi, mumanike hejuru, hari Inkotanyi zose zimanike. Unyuze nabo. Ubarite mu gutwi bati nimuhurure tubuze umugaragu ubwo barahura. Arakoze cyane buretse DJ, sibyo byiza. Ingabo za Muvoma ubwo zirahurura zidukubise amaso, Habyarimana nawe yirukanye ibihugu atakira abazungu, Kagitumba yinjiwe, N'Agatuna yinjiwe, Ruhengeri twayituye. Oye Nkotanyi. Yes, bo uretse ngoja wewe, hari nagira ngo mugihagaze nshimire cyane na Gen Z n'abandi abahanzi mwese mwese, ukuntu mwaje kudufata mu mugongo ubwo twaburaga nyina w'intore. Mwarahabaye. Nagira ngo mprofite mbashimire cyane mwese, muyongera andi mashyi menshi cyane. Muri ibyo byose uwo navugaga, hari indirimbo yanyigishije, nuko yari yarahimbwe na Sentore, ndayihindura, nabonye mwese muyikunda kandi ivuga. Cyane cyane ku bintu bijyanye n'urugamba. Muraza kumfasha, yewe mumpe morale gusa, kuko ubu ngubu biranabivuyemo, meze neza ubu, ebana kabisa. Iyo ndirimbo ni nyina w'intore wayikwigishije. Ndi imfubyi nziza cyane kandi yiyubashye. Kandi si jyenyine, ndabazi ko mwese muhari, ariko nabimenyereye. Iravuga ngo Rwabihama yabwiye abazungu: "Nimushake mushire ku mapingu, mucyo warutinywa sinzaharurwa sakanyirangwe ngombwa yaraganje." DJ, duhe icyo cyuma. Hari n'ubuhungu buzi kuyibyina cyane, buzi kuyiratamo, buze kuza. Morale, morale, morale! Aha. Iyo mpuruza yari imaze iminsi, iyo myitozo yari imaze igihe, abana barambiwe ishyanga, nibwo bafashe umuheto bati: "Turatashye." Ngombwa yaraganje, nasanze abahungu bambariye urugamba, yeah. Nuko sha, amashyi, amashyi, amashyi! Rwabihama yabwiye abazungu: "Nimushake mushire ku mapingu, mucyo warutinywa sinzahari u Rwanda sakanyirangwe ngombwa yaraganje, nasanze abahungu bambaye urugamba." Ndashaka tw'amashyengo cyane cyane. Aha. Icyo nkundira Gira abana b'iwacu bafora bakarasa ntibahusha, n'ibisheke bigere kubabisha, bamenye yuko u Rwanda rurinzwe n'intare sakanyirawe ngombwa yaraganje, nasanze abahungu bambariye urugamba. Rugosha. Aha, ehe. Mu kugenda Yajyanywe n'indege, mu kugaruka yagaruwe n'iyindi, yari yanze kujyanwa n'igare ritanyerera rikamuhoca umugongo, abakobwa b'i Rwanda bakamwita ikigwari sakanyirangwe ngombwa yaraganje, nasanze abahungu bambaye urugamba. Nogosha. Yego. Yeah. Mwabonye rero ko mwabyumvise, mwamera amashyi aba bajene kabisa. Iki nacyo kiri mu bintu byatumye n'urugamba rwacu rugira n'imbaraga nyinshi cyane. Ubwo twararekirise, turarekirita. Hariho hano muri salle, nagize Imana hari umuntu twabanye mu ndahemuka, Aimable uyu mureba, Twahirwa Aimable. Ariko waje hano di eza hano, za nzira zose twakoraga. Aimable twarabanye cyane muri urwo rugamba rw'inganzo. Buri muntu wese yari afite role. Rero mu Ndahemuka, Aimable ndamwibuka ko twagombaga kugira information tubona za buri munsi. Aimable muri platoon yacu, muri ko yacu, niwe wari ushinzwe communication. Sha, mwampaye amashyi koko. Eh? Akajya atubwira amakuru ya Muhabura, amakuru yo mu Rwanda, ya yandi ya wale wajinga wa za Kantano na za ndeyande, katubwira aho none Inkotanyi zigeze, ya santimetero afande yababwiraga uko yazamutse, eh? Ibintu byose yabana yari ari tayari cyane. Ngira n'Imana rero dutashye, ndatekera n'ubu naje kugira i Burayi, ndabazana, ariko abantu n'aba n'aba bari hehe? Barabambwira, mwambwira Aimable mu bintu yakurikiye mu mashuri, numvise ko yagiye i Butare, yize ibiki? Bati Aimable burya yize journalisme na communication. Nti ah, nababwira iki, nibyo byari ni ngombwa, byagomba kuba ari uko nguko. Aimable rero mureba twarabanye cyane, ngira ngo nawe yagira icyo anyunganira gato nshobora kuba nibagiwe, ariko si we wenyine, hari na Kamariza. Murebe ko inganzo ikomeye cyane. Kamariza twarinze kumusaba, yari imbere mu gisirikare, turavuga ati dukeneye Kamariza, nawe araza, tutangira kugendana isi yose muri fundraising. Hari n'undi witwa Minega, hajya Kamariza ari sergeant, yes, nawe yaraje, n'undi witwa Minega. Aho rero RPF na RPA byari organized cyane, byavuze ati abo bantu mudusabye nibave muri eneo barimo ya gisirikare, babasange ahantu, noneho mutangire muzenguruke isi mumubiriza bya bindi nababwiraga. Inganzo rero ntawuyikinisha, inganzo ni igifaro gikomeye cyane, kirasa kure, kandi uwo kirashe kiramwemeza ku buryo ahita yumva ameze neza cyane. Ndagira ngo Aimable yamfashe ku kantu Masamba. ndaba nibagiwe. Bambwiye ngo nkwibutse akantu kamwe, ariko ntabwo kwibutsa abantu bose bakicaye. Nimuhaguruke. Aya bose Tugiye ntibahagurutse. Kuririmbana indirimbo imwe kandi murayikunda. Simama juu, aha. Turudi nyuma, kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. RPA, RPF. Ni lazima tusonge mbele. Hata tukonde. Hata tukonde kama misuma kona bumva. Nywele zetu zitoke vichwani. Hatuwezi kurudi nyuma. Mwayiririmbye cyane kweli. Hata tukonde. Hata tukonde kama misumali, nywele zetu zitoke vichwani, hatuwezi kurudi nyuma. Atagira uzasubira inyuma, murakagira Imana. Ah, thank you. Aranyibukije iyo ndirimbo, niyo wasangaga ba bana nyine bagenda ni bari imbere, hata tukonde ariko Igiswahili muracyumva? Hata tukonde kama misumali, nywele zito, muzi icyo bivuga? Ah, okay. Aimable aramfashe. Aimable twarabanye, iby'inganzo mbirekeye ahangaha, ibindi nzabatumira twishime tunezerwe, hanyuma tujye muri za blague nyinshi. Aimable rero afite n'izindi blague, ariko Aimable kutaramurukirita di Aimable afite blague nyinshi, niyo azi kubitu, ariko Aimable wabakubitiye tu blague wadu. Oya, njya Eh? Sinzi ko Blague ntoya. Sinzi ko mwari mubizi, Gen-Z Comedy fata umwanya buri amezi 3 kujya kubakoca kugira ngo bazajye babaha ibintu byiza. Aha. Ijambo rya nyuma: murakagira u Rwanda, murakaba Abanyarwanda, mugendane u Rwanda kandi rubagendemo. Murakagira Imana. Murakoze cyane, kandi mukomeze mube Inkotanyi nyinshi cyane. Merci beaucoup. Amashyi menshi cyane kuri Masamba na Aimable Twahirwa. Tugiye gukomeza rero. Muri iki gihe cy'iminsi mikuru, muri Samsung 250 tubafitiye poromosiyo. Buri product yose wagura muri Samsung 250 iguhesha amahirwe yo kwinjira muri tombora yo gutsindira ibintu bitandukanye. Muri ibyo bihembo harimo moto, harimo mashini za laptop, harimo na smartphone n'izindi accessories zitandukanye zo muri Samsung 250. Si ibyo gusa kandi, watsindira tike ikujyana gufata lunch muri hoteli zitandukanye, harimo Serena, harimo Onomo ndetse na Marriott, ukaba wanatsindira tike ikujyana muri concert ya Israel Mbonyi, ndetse ukaba wanatsindira tike ya VVIP muri Gen-Z Comedy. Muri abo banyamahirwe harimo n'abazabasha gutsindira amafaranga azatuma barangiza umwaka bameze neza. Gana iduka rya Samsung 250 rikwegere, nawe ube umwe muri abo banyamahirwe. Abakinga hongera inka n'ubwatsi, abakinga hongera inka mu zindi. Abakinga hongera inyana ubwatsi, abakinga.